Amafi amwe yo mu mafamu akurana ubufura n'imana. Wampaye icumbi narahunze leta inyita intumbi, naje ko ndigana itumbero nzakugororera. Bakunzi b'Abanyamugisha, turabasuhuje. Ndabaramukije imfura nzima nzirikana nkizihirwa. Ati yambu yambu, ndagira ngo mbabwire ibyo natekereje ntekanye, amateka y'umutegetsi utegeka iby'umusaje w'urugendana ikambazi atoye yambaye ikamba. Ndavuga umusaza Museveni wavukiye mu mafame yo mu mafamu, akurana ubufura n'ifuhe ngo azagarure Abanyafurika ifuraha yabo. Ati urwego si uwambaye ibya mirenge, ahubwo ni umuziranenge wakandagije ikirenge mu karere k'abarengana, abagarura ishema. Yinjiye ishyamba akoresha umuheto, abikorana umuhate, ashinga ishami rya NRM. Uwo niwo dushima, ni ikirangirire, aza akandagira bakarangara kandi ntawamuhangara. Ku byerekanye n'ubutasi atubereye maso ntahumaguza. Nyabuna abanyamugisha, ndabasaba ngo mumpere amashyi za mpundu nahoze numva. Atubereye maso ntahumaguza. Nyabuna abanyamugisha, ndabasaba ngo mumpere amashyi za mpundu nahoze numva. Ibigwi byawe bingana n'umusenyi, mbabarire sishoboye kubisesengura byose uko bingana, gusa uri umuhanga kandi ndi umuhamya kuko ndi umuvamahanga. Wampaye icumbi narahunze leta inyita intumbi, naje ko ndigana itumbero nzakugororera, nzakugabira inka n'ikoni, dore ko mu mateka y'imfura waguhaye amata ntacyo yakwima. Reka nsoze ngushimira mu ishami ry'Abanyamurenge ko watugwaniye, dore ko twasize iwacu hasha, tiwishama cyangwa ngo wishishe, uratwishimiye, urakabyara urakarama, uri ishema rya Afurika, tugoza ku mutima. Kandi n'izi ntambara z'amacakubiri, databuja, ndabizi ko uzazidutsindira. Urakoze cyane.